Nongeye kubasuhuza abakunzi bacu mwebwe mudahwema kudukurikira hano kuri Baho Neza muri Sanga. Rero uwo mugiye kuganira nawe nk'uko bisanzwe ni Nadege Kiberinka. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyo kurya warya maze bikabasha kurinda inzira yawe y'ubuhumekero, bikarinda ibihaha byawe ukabasha guhumeka neza, maze indwara zifata inzira y'ubuhumekero ukabasha kuzirinda nk'uko bikwiye. Icya mbere tugiye guheraho ni ipapayi. Ipapayi buriya igira vitamine A kandi yagufasha, bishobora kuba bigutunguye utarubizi, ariko menya ko kurya ipapayi buriya bifasha inzira y'ubuhumekero kumera neza igakora nk'uko bikwiye. Ikindi warya buriya cyagufasha ni amacunga. Amacunga buriya agira vitamine C nyinshi, kandi si amacunga gusa, n'indimu zigira vitamine C, na watermelon na seleri. Ibyo byose byagufasha kugira ngo ubashe kurinda inzira y'ubuhumekero bwawe, ubashe kwirinda inkorora, ubashe kwirinda n'izindi ndwara zifata mu nzira y'ubuhumekero, ndetse no mu gihe warwaye ibyo wabikoresha bikaba byagufasha gukira. Icya gatatu warya ni ibitunguru. Ibitunguru bifite flavonoids, iyo ngiyo ni antioxida ifasha kurwanya asima kandi inarinda inzira y'ubuhumekero kwangirika mu gihe ikirere cyanduye. Inkeri rero na pome nazo wazisangamo flavonoids, ushobora kuzirya pome ndetse n'inkeri maze bikagufasha kurinda inzira yawe y'ubuhumekero. Icya kane wafata ni yawurute. Kubera ko yawurute igira bakteri zigabanya inflamasiyo, wayifashisha mu gihe wumva utameze neza mu muhogo, mu gihe wumva ugiye kurwara gripe, buriya yawurute yakugirira akamaro. Ikindi nanone buriya yawurute ikugabanyiriza ibyago by'uko wagira allergie kubera ikirere cyahindutse, ibyo ngibyo bikaba byakugirira akamaro cyane ukabasha kwirinda. Ikindi nanone yawurute yongera ubudahangarwa bw'umubiri wawe, ikubashisha kwirinda indwara zimwe na zimwe. Icya gatanu rero ukwiye kwitaho kandi ukaba wafata ni ibyo kurya birimo magnesium. Magnesium wayisanga mu muneke, wayisanga mu muceri usa kaki, wayisanga no ku bishyimbo. Magnesium ifasha ibaha byawe kwaguka maze akanyuramo umwuka uhagije nk'uko bikwiye. Buriya na epinari nazo zigira magnesium, nazo bazifashisha ukazitegura ugasukuramo salade cyangwa se potaje ukaba wazirya, kuko buriya magnesium nk'uko tubizi ifasha ibihaha kwaguka. Rero izi epinari zafasha n'umurwayi wa asima, kubera ko n'ubundi asima ni igihe inzira y'ubuhumekero iba yafunganye. Rero ni byiza ko ufata epinari, umuneke, umuceri usa kaki ndetse n'ibishyimbo kugira ngo bibashe kwagura cyangwa se kwaka intungamubiri zirimo zibasha kwagura inzira y'ubuhumekero. Icya gatandatu rero wafata kandi cyakugirira akamaro ni pome. Buriya pome igira vitamine nyinshi, pome bikaba byiza iyo uyiryanye n'ibishishwa, kubera ko mu gishishwa niho dusangamo flavonoids arizo zituma cyangwa se zirinda inzira y'ubuhumekero muri rusange. Ziriya flavonoids rero ni byiza kuzirya kwa ko ziba no mu bishishwa bya pome. Nurya pome ibishishwa nyamuneka ntukabijugunye. Icya karindwi rero warya ni amafi. Amafi afite intungamubiri arizo omega 3 zirinda cyangwa se zigabanya inflamasiyo mu nzira y'ubuhumekero. Ni byiza rero kuyarya kuko atuma ibihaha byawe bikora neza nk'uko bikwiye.
Icyamunani rero buriya ni tungurusumu. Tungurusumu ifasha koza ibihaha kandi ikabirinda kwangirika. Rero ujye urya tungurusumu maze uzongere mu byo uri buryo uwo munsi, zizajya zifasha inzira yawe y'ubuhumekero gukora neza. Icya cyenda warya ni beterave. Beterave buriya zikungahaye kuri nitrate. Nitrate ifasha imitsi gutwara amaraso neza, maze imitsi ikaguka, amaraso akanyuramo neza, bigatuma umuvuduko w'amaraso ugabanuka. Beterave rero byagaragaye ko ifasha inzira y'ubuhumekero gukora neza, kandi yafashije cyane abantu babana n'indwara zidakira z'inzira y'ubuhumekero. Ubundi beterave ziba zifite magnesiumu, potasiumu, vitamine C na antioxida ya carotenoid. Ibyo byose bikenerwa n'ibihaha ndetse n'inzira y'ubuhumekero muri rusange kugira ngo bikore neza. Icya cumi rero ni urusenda. Urusenda buriya rukungahaye kuri vitamine C, kandi vitamine C ni antioxida mu mubiri wacu. Gufata vitamine C buriya ni ingirakamaro cyane ku bantu banywa itabi, kubera ko ibihaha biba byangijwe na rya tabi. Gufata vitamine C nyinshi byamufasha cyane kugira ngo ibihaha bye bigume gukora neza. Kurya urusenda ruto ruri mu rugero rwa vitamine C ingana n'ijana na 69% ku ijana bya vitamine uba ugomba gufata ku munsi. Birumvikana rero urusenda rukungahaye cyane cyane kuri vitamine C. Icya cumi na kimwe ni ibihaza. Ibihaza bigira karotenoidi zikurinda inflammation. Byagaragaye ko umuntu ufite karotenoidi mu maraso agira ibihaha bikora neza. Kurya ibihaza rero ni umuti, ni byiza kuko bifasha inzira y'ubuhumekero gukora neza. Icya cumi na kabiri ni inyanya. Inyanya zigira likopene. Hari ikiganiro twabivuzeho kuko inyanya zigira likopene, sinzi niba mubyibuka. Gusa likopene ni antioxida zifasha ibihaha gukora neza. Inyanya zikurinda inflammation cyane cyane ku muntu ufite ikibazo cya asthma. Icya cumi na gatatu ni ikawa. Ikawa ikongerera imbaraga. Ikawa irimo kafeyine hamwe na antioxida yagufasha ibihaha byawe gukora neza. Rero gufata kafe byakurinda kurwara indwara zifata mu nzira y'ubuhumekero. Umuntu urwaye asima, ikawa hari icyo yamufasha, ariko bitari mu gihe kirekire, yamufasha mu kanya gato. Icya cumi na kane ni amavuta ya olive. Amavuta ya olive rero yagufasha kwirinda indwara z'ubuhumekero nka asima. Ni byiza gukoresha amavuta ya olive kuko ni ingirakamaro, kuko afasha cyane umubiri wacu. Ni byiza rero yuko wanayafasha wirinda indwara zifata imyanya y'ubuhumekero. Aha ngaha niho dusoreje. Mwakoze cyane kubana natwe, byari byiza cyane. Tubonye ibyo kurya warya maze bigatuma inzira yawe y'ubuhumekero ikora neza, bikagufasha kwirinda indwara, bigatuma n'izo urwaye zoroherwa. Ni byiza rero kwita ku mirire yacu, kwita ku byo turya kugira ngo tubashe kugira ubuzima bwiza. Umwarimu uri kumwe nawe rero ni Nadege Kiberinka, hano kuri Baho Neza Iteka. Ni byiza rero ko wakora subscribe kugira ngo ibyo twateguye bijye bibashe kukugeraho, maze ubashe kumenya ibyakugirira akamaro mu buzima bwawe. Mukomeze kugira ibihe byiza.
Nongeye kubashimira rero mwebwe mudahwema kudukurikira hano kuri Baho Neza Iteka. Rero muri isanga uyu munsi tugiye kuganira ku kiganiro cyiza cyane, tugiye kurebera hamwe ibyo kurya warya maze bikakongerera amaraso. Rero kuba umuntu afite amaraso ntibivuze yuko adakeneye nanone ibyo kurya byongera amaraso ye, kuko buriya uturemangingo tw'amaraso cyangwa se amaraso muri rusange uturemangingo tuyagize tubaho iminsi itarenze 120. Rero ni byiza gukora cyangwa se kurya cyane ibyo kurya bikongera amaraso kugira ngo umubiri wawe uhore ufite amaraso meza cyangwa se amaraso ahagije kugira ngo umubiri wawe ubashe gukora neza muri rusange. Icya mbere warya rero ni beterave. Beterave yagufasha kongera amaraso kubera ko ifite vitamine ya B complex. Iyi ngiyi niyo ifasha mu gukora amaraso. Rero ni byiza cyane kurya beterave yaba mu buzima busanzwe ndetse no mu gihe wategetswe kongera amaraso, beterave yagufasha cyane. Icya kabiri warya ni pome. Pome kuyirya ku munsi byibuze bikubashisha kugira ikigero cyiza cya hemoglobine mu maraso, kuko buriya pome ifite iron plus ifasha kongera hemoglobine. Kandi nk'uko tubizi hemoglobine itwara oxygene ndetse n'intungamubiri mu maraso maze igakuramo imyanda iba iri mu maraso. Rero birumvikana iyo uriye pome hemoglobine yawe irazamuka ndetse n'umubiri wawe ukabasha gukora neza, ukabasha no kubona intungamubiri nk'uko bikwiye. Pome ushobora kuyikoramo ji bikaba byagufasha kubona intungamubiri bikoroheye. Ushobora no kongeramo indimu muri iyo ji wakoze maze bikarushaho guhumura ukumva nta kigutwaye kuba wayifata buri munsi. Icya gatatu bafata ni epinari. Buriya epinari ni nziza cyane, ni nziza pe kuko zirimo iron nyinshi, nizo mboga zigira iron nyinshi kurusha izindi. Kandi iron buriya niyo ifasha gukora amaraso. Buriya rero epinari ushobora kuziteka bisanzwe mu nk'izindi mboga, abenshi ariko dukunze kuzikoramo potaje. Buriya rero epinari zirafasha cyane mu kongera amaraso. Icya kane warya rero cyagufasha kongera amaraso yawe ni brokoli. Brokoli nazo zigira feri. Feri niyo iron mu Cyongereza. Rero uretse ko ntago zifite feri yonyine, ahubwo zigira n'izindi ntungamubiri harimo nka magnesium, vitamine A, vitamine C. Izo zose zirakenerwa kandi ni nziza ku mubiri wacu. Ni byiza kurya brokoli maze ukongera amaraso yawe. Icya gatanu warya rero ni ikijumba. Ikijumba kigira vitamine C kandi ni ingenzi mu gukorwa kw'amaraso. Rero iyi vitamine ifasha gukora amaraso. Ni byiza rero kurya ibijumba, wenda ntiwiyumvishe ko ari iby'abantu baciriritse gusa, ahubwo nawe ukaba wakirya kugira ngo wongere amaraso yawe. Icya gatandatu rero wakora cyangwa se warya kikagufasha kongera amaraso yawe ni ukurya inyama z'inkoko. Inyama z'inkoko buriya ni nziza cyane ku bantu badakunda imboga cyangwa se ku bantu badakunda kurya imboga. Ushobora kuba wakoresha inyama z'inkoko kugira ngo ubashe kongera amaraso yawe, nazo zagufasha. Icya karindwi wafata rero wazajya urya ni shokora y'umukara. Shokora y'umukara nayo ibamo feri, kandi feri buriya iri mu bigize amaraso. Rero ni byiza kurya shokora y'umukara kuko nayo yagufasha kongera amaraso yawe.
Icya munani wafata abantu benshi dukunze kurya ni umwijima. Kurya umwijima niyo nzira yoroshye yo kubona feri. Feri nk'uko twabivuze niyo ironi mu Cyongereza. Rero umwijima ufite feri zihagije kuba zabasha kongera amaraso yawe. Ushobora guhitamo umwijima w'inkoko cyangwa uw'inka. Uw'inka ni wo abenshi bamenyereye, rero ukabuteka neza ugashya ugufasha cyane kongera amaraso yawe. Icya cyenda rero warya kikaba cyakongera amaraso ni ubunyobwa. Ubunyobwa buriya ni bwiza, bubamo intungamubiri nyinshi pe. Ni byiza rero ko wajya wifashisha ubunyobwa ukabwongera mu byo kurya byawe bya buri munsi, kugira ngo ubashe kongera amaraso yawe, ubashe kugira umubiri ukora neza, kandi ubashe kugira ubuzima bwiza. Icyo tugiye gusorezaho rero ni inyama z'umutuku. Inyama z'umutuku ushaka kugutungura, ariko buriya ni byiza kurya inyama z'umutuku, kuko nazo buriya zibamo iyo feri cyangwa se iyo ayironi twahoze tuvuga. Kandi nanone umenye neza inyama z'umutuku ugiye kugura ko zidafite ibinure, kubera ko ibinure buriya nabyo byangiza umubiri wacu. Ni byiza rero guhitamo inyama nziza z'umutuku ukaziteka neza, kuko nazo zongera feri cyangwa se zinafasha kongera amaraso yawe. Kuko nk'uko tubizi feri iri mu bigize amaraso. Iyo uriye rero ibifite feri harimo n'inyama z'umutuku bigufasha kongera amaraso yawe. Ikindi rero ukwiye kuzirikana cyangwa se ukwiye kumenya mbere y'uko dusoza, ukwiye kwirinda ibiribwa byatuma feri wariye itinjira mu mubiri cyangwa se itinjira mu maraso. Ushobora kuba wayiriye pe, ariko ntibashe kugera mu mubiri, uko wayiriye akaba ariko isohoka. Ibyo biribwa rero byatuma ugira amaraso makeya, atari uko wabuze ibyo urya, ahubwo ari uko ibyo wariye bitageze mu mubiri. Ibyo biribwa rero ukwiye kubyirinda. Harimo ikawa, harimo icyayi, harimo divayi, inzoga na Coca-Cola. Ibyo rero ukwiye kubyirinda kugira ngo ibyo wariye bibashe kugera mu maraso, bibashe kugera mu mubiri wose. Ikindi nanone ukwiye kuzirikana ni ugukora imyitozo ngororamubiri. Gukora siporo ziri mu rugero ni ngombwa, kubera ko iyo uri kuzikora umubiri wawe uhita ukora hemoglobine nyinshi kugira ngo zibashe gutwara oxygen ikenewe n'umubiri. Rero ibi ngibi ni nk'aho siporo ikangura umubiri ugakora hemoglobine. Ibyo rero ni ingirakamaro cyane. Zirikana gukora siporo kugira ngo ubashe kugira hemoglobine nziza mu mubiri cyangwa se mu maraso yawe. Nongeye kugushima wowe wabanye natwe kugeza ku musozo w'iki kiganiro. Ni ukuri byari byiza cyane, tubonye ibiribwa 10 warya maze bikongera amaraso yawe. Rero ni ingirakamaro cyane kongera amaraso yawe kugira ngo umubiri wawe ubashe gukora neza, ubashe kugira ubuzima bwiza muri rusange. Twanabonye n'ibyo ukwiye kwirinda bishobora gutuma ugira amaraso make, tunareba n'ibyo wakora ku ruhande byakongera amaraso yawe. Twizeye yuko izi nama nimuzikurikiza nta kabuza amaraso yanyu aziyongera maze mubeho neza. Umwarimu uri kumwe nawe ni Nadege Kiberinka. Umuntu utarakora subscribe hano kuri Baho Neza Iteka, iki ni cyo gihe yayikora, maze ibyo twateguye bijye bibasha kumugeraho direct, abashe kubona inama nziza z'ubuzima zamufasha kugira ubuzima bwiza, yaba ari mu mirire, yaba ari mu mitekerereze, byose byamugeraho. Murakoze cyane.
Nongeye kubashimira mwebwe mudukurikira hano kuri baho neza iteka muri sanga wo muri kumwe nawe rero ni Nadege Kiberinka. Uyu munsi nishimiye yuko tugiye kurebera hamwe icyafasha ubwonko bwawe gukora neza, icyafasha imitsi ishinzwe kujyana ubutumwa ku bwonko ndetse no kubukura ku bwonko gukora neza. Ubundi hari imitsi ijyana amaraso, ariko hari n'iyindi mitsi ijyana ubutumwa. Iyo sisiteme rero niyo ituma tubasha kureba, tukabasha kuvuga, tukabasha guhaguruka, tukabasha kwicara, tukabasha kuryama, mbese ikintu cyose dutekereza kuba twakora iyo sisiteme niyo ikitubashisha. Tugiye kurebera hamwe rero ibyo warya kugira ngo ubwonko bwawe bukore neza ndetse n'iyo mitsi ishinzwe kujyana amakuru no kuyakura ku bwonko ibashe gukora neza. Murisanga muri iki kiganiro. Hari ibyo kurya bisanzwe rero warya maze bigafasha ubwonko bwawe gukora neza n'imitsi ijyana ubutumwa gukora neza. Rero ibyo warya kugira ngo ubwonko bwawe bumere neza bigomba kuba bikungahaye kuri antioxidant, nk'uko twabibonye mu kiganiro cy'ubushize. Antioxidant irinda uturemangingo twacu kuba twasaza cyangwa se twakwangirika vuba. Rero ibyo kurya bigomba kuba bikungahaye kuri antioxidant, ku mavitamine, ku binure byiza, ku myunyungugu, kuko imyunyungugu buriya niyo akenshi yifashishwa mu kujyana ubutumwa muri iyo sisiteme. Ibyo kurya rero nabyo bikaba bigomba kuba birinda cyangwa se bishobora kuba byarinda ubwonko bwawe kwangirika, kandi bikaba byabitera n'imbaraga iyo sisiteme kugira ngo ikore neza, kugira ngo ubashe no gutekereza neza. Kubera ko rero ubwonko bufasha umubiri wose gukora neza cyangwa se bugenzura umubiri wose gukora neza, tuba tubyungukiramo iyo turiye ibyo kurya bifasha ubwonko bwacu, umubiri muri rusange umera neza. Icya mbere tugiye guheraho rero gifasha ubwonko bwacu ni avoka. Avoka rero ifite amavuta meza, ikagira na folate, kandi folate izwiho gukora uturemangingo dushyashya cyangwa se ifasha mu gukora uturemangingo dushyashya. Muri avoka rero dusangamo na vitamine K, kandi buriya folate igabanya ibyago byo kugira stroke, ikanakubashisha kwibuka no kwibanda ku byo uri gukora, ibyo uri gukora ukabiha intekerezo zawe zose. Avoka ikungahaye nanone kuri vitamine B na vitamine C, ikagira na proteine zifite isukari nkeya. Avoka rero ni nziza kuko izo ntungamubiri zose ziragenda zigafasha ubwonko, zigafasha ya mitsi ishinzwe kujyana ubutumwa. Rero ni byiza kurya avoka, ushobora kuyitegura muri salade, ushobora kuyitegura ku byo kurya bisanzwe, ushobora no kuba wayikoramo smoothie. Rero ni byiza gukoresha avoka cyane kuko ifasha ubwonko bwacu gukora neza. Icya kabiri warya rero ni umuneke. Potasiyumu dusanga mu muneke ifasha umubiri wacu kugumana amazi wifitiye, cyangwa se mu ncamake ituma umubiri wacu udatakaza amazi. Iyi ngiyi yaba ari nayo mpamvu abantu bakora siporo cyangwa se abantu bakunda kujya mu masiganwa buriya mbere babanza gufata umuneke na nyuma bagafata umuneke, kuko iyo barimo kwirukanka umubiri wabo ntabwo utakaza amazi menshi. Ibi ngibi rero byafasha n'ubwonko bwawe gukora neza, kuko buriya 80% by'ibigize ubwonko ni amazi. Rero iyo ufata umuneke bituma ubwonko bwawe budatakaza amazi maze bukabasha gukora neza. Icya gatatu warya ni inkeri z'ubururu. Inkeri zifite antioxidant, ni nziza mu kurwanya free radicals. Free radicals ni ibinyabutabire byangiza uturemangingo tw'umubiri wacu. Rero iyo free radicals zigeze mu mitsi akenshi ziragenda zikahangiza, amaraso ntabashe gutambuka neza. Mu mutwe rero haba harimo udutsi dutoya, izi free radicals zishobora gutuma hangirika maze
amaraso ntabashe kugera mu bwonko nk'uko bikwiye cyangwa se nk'uko bigomba kugenda kugira ngo ubwonko bwacu bashe kubona intungamubiri ndetse n'ibiwutunga kugira ngo ubashe gukora neza. Rero iyo uriye inkeri z'ubururu ziragenda zikarwanya cyangwa se zigakuramo za free radicals maze amaraso akabasha kugera mu bwonko bwawe bukabasha kubaho neza cyangwa se gukora neza nk'uko bikwiye kubera ko buri kubona intungamubiri zihagije. Icya kane warya kigafasha ubwonko bwawe ndetse na ya mitsi kujyana ubutumwa nk'uko bikwiriye n'epinari. Epinari zigira vitamine A na vitamine C nyinshi kandi zikagira ingano ya folate nziza. Kurya salade rero ya epinari birafasha cyane kuko buriya bisenya umusisteyine. Umusisteyine ni ikinyabutabire gituma ushobora kurwara dimensha. Dimensha rero iyo uyirwaye ntabwo ubasha gutekereza neza, ntabwo ubasha gushishoza, ntabwo ubasha kwibuka. Rero epinari zituma ubasha gutekereza neza, zigatuma ubasha kwibuka. Gukora salade rero zigiye zitandukanye zirimo epinari bikubashisha kuzirya kenshi gashoboka wumva utarazirambirwa. Wenda kuziteka uburyo bumwe buri munsi bishobora gutuma wumva urambiwe kuzirya, ariko hari ukuntu ushaka kuzitegura muri salade, ushobora kuzitegura mu bindi bintu runaka watetse maze ukazirya kenshi gashoboka, zikaba zafasha ubwonko bwawe gukora neza. Icya gatanu warya rero ni kakao. Rero kakao tuyisanga muri shokora y'umukara, ibirimo kakao kandi bifite L-tryptophane, ni ubwoko bw'umusemburo bufasha ubwonko bwawe gutuza. Rero kakao ni nziza, ituma ubwonko bwawe butuza bugakora neza. Hari shokora z'umukara ziba zifite kakao nyinshi kurusha izindi. Itegereze neza rero mu gihe ugiye guhitamo shokora y'umukara ugiye kugura, maze urebe ifite kakao nyinshi, kuko kakao zizagufasha gutuza. Buriya kakao yanagufasha kwirinda stress. Buriya kurya shokora y'umukara irimo kakao ni nziza kuko ituma ubwonko bwawe bumera neza. Icya gatandatu rero warya kandi cyafasha ubwonko bwawe gukora neza ni brokoli. Brokoli zifasha cyane ubwonko kubera vitamine K nyinshi, bituma ubwonko bwawe bukora neza cyane. Rero niba ubashije kubona brokoli wazitegura maze ukajya uzifata mu byo kurya byawe bya buri munsi, ukagira uburyo uzajya uziteguramo uburyo zitakurambira kuzirya. Icya karindwi warya rero cyangwa wajya ukoresha cyane ni amavuta ya kokonati. Kokonati izwiho kuba ari ingirakamaro ku bwonko kandi ifite ibinure byiza bigufasha kwibuka, kandi kokonati ituma na sisiteme z'umubiri wose zibasha gukorana neza. Abantu benshi barya amavuta ya kokonati kubera ko abarinda gusaza vuba. Rero niba wumva udashaka gusaza vuba, aya mavuta ya kokonati wayakoresha nayo yagufasha cyane. Icya munani rero wakoresha kugira ngo ubwonko bwawe bubashe gukora neza ndetse n'imitsi ijyana ubutumwa ikore neza, wajya ukoresha cyane mu byo uri burye cyangwa se mu byo uri buteke amavuta ya olive. Amavuta ya olive rero akungahaye kuri polyphenol antioxidants, zingizi zigabanya ibinure zikanagabanya umuvuduko w'amaraso. Aya mavuta rero abamo vitamine E na vitamine K. Izi zose zituma ubwonko bukora neza kandi bukabasha kubika amakuru neza kandi bikakurinda kwibagirwa. Icya cyenda rero wafata maze kigafasha ubwonko bwawe gukora neza, kigafasha imitsi ishinzwe kujyana ubutumwa gukora neza, ni icyayi cyitwa green tea cyangwa se tevel. Iki cyayi rero kiba kirimo catechins. Catechins ni antioxidant ikurinda stress waterwa n'uko ubwonko bwawe uri kugenda busaza cyangwa se uri kugenda ugera mu zabukuru. Iyo umuntu ari kugenda akura hari stress agenda agira, rero iyi tevel
kurinda kugira stress ushobora guterwa nuko uri gusaza cyangwa se uri kugera mu zabukuru. Ifasha ubwonko bwawe kumera neza. Icya cumi rero wafata cyangwa se warya kigafasha iyo sisiteme gukora neza ni inyama. Inyama zigira vitamine B12 y'ingirakamaro cyane ku mitsi ishinzwe kujyana ubutumwa. Rero iyi B12 ushobora kuyisanga mu nyama z'inkoko, mu nyama z'umutuku ndetse n'izindi. Rero umubiri wawe iyo nta B12 ufite ushobora guhura n'ibibazo bigiye bitandukanye by'umubiri. Icya cumi na kimwe wafata ni amata. Kunywa amata rero ni byiza cyane kuko mu mata habamo potasiyumu. Potasiyumu wanayisanga muri yawurute. Rero potasiyumu na kalisiyumu ni byiza cyane kuko bifasha kandi binakenerwa na ya mitsi ishinzwe kujyana ubutumwa. Ya mitsi iri kujyana ubutumwa yifashisha kalisiyumu na potasiyumu. Rero iyo unywa amata ubisangamo, rero bikaba byafasha iyo sisiteme gukora neza nk'uko bikwiye. Ahangaha niho dusoreje. Mwakoze cyane kubana natwe. Rero twabonye byinshi by'ingirakamaro byadufasha kugira ubwonko bukora neza, ubwonko butibagirwa, ubwonko bukora nk'uko bikwiriye, kandi iyo ubwonko bukoze neza umubiri wacu muri rusange ukora neza. Rero ni ingenzi kwita ku mirire yacu, ibyo turya, maze bikabasha gutuma dukomera, tukazabasha kumara igihe kirekire tumeze neza, umubiri wacu ukomeye. Uwo mwarimu uri kumwe nawe rero ni Nadege Kiberinka, ahanga kuri Baho Neza Iteka. Umuntu utarakora subscribe nicyo gihe nayikandeho, maze ibyo tuzajya dutegura bijye bimugeraho direct, kandi nawe abashe kumenya inama nziza z'ubuzima yakurikiza, maze akabasha kubaho neza. Mukomeze kugira ibihe byiza. Nongeye kubashimira mwebwe mudahwema kudukurikira hano kuri Baho Neza Iteka muri Isanga. Rero uwo mugiye kuganira nawe nk'uko bisanzwe ni Nadege Kiberinka. Tugiye kurebera hamwe rero ibyo kurya byafasha amaso yawe. Nishimiye yuko tugiye kureba ibyo warya kugira ngo ubashe kugira amaso akora neza, amaso yawe akareba neza, kandi akazabasha kumara igihe kirekire akora nk'uko bikwiriye. Rero muri Isanga muri iki kiganiro. Abantu benshi bazi ko iyo amaso atangiye kunanirwa kureba neza cyangwa atakibona neza biterwa no gusaza. Ariko rero buriya hari ibyo warya kugira ngo amaso yawe abashe kuzamara igihe kirekire areba neza, bikayagabanyiriza ibyago byo kurwara ndetse no kuba atagikora nk'uko bikwiriye. Linete ni nziza mu gihe usohotse hanze ukazambara, zirinda amaso yawe urumuri rwinshi, kandi no kujya gake imbere y'ibikoresho bisohora urumuri harimo computer, televiziyo, telefone, bituma amaso yawe atananirwa vuba. Gusa iby'ingirakamaro buriya ni ibyo turya n'ibyo tunywa bifasha amaso yacu kubona neza. Ibyo kurya rero tugiye guheraho byafasha amaso yawe kubona neza kandi agakora neza ni karoti. Twabyumvise kuva kera tukiri abana ko karoti ari nziza ku maso yacu. Karoti zikungahaye kuri vitamine A na beta carotene. Beta carotene rero niyo ituma karoti igira ririya bara rya orange. Beta carotene dusanga muri karoti ni provitamine ya A. Umubiri iyo wakiriye beta carotene ihita yihinduramo vitamine A, kandi vitamine A ituma ijisho ribona. Ni imwe mu bigize proteine ya rhodopsin ifasha ijisho kwakira urumuri.
Karoti rero ushobora kuyitegura mu buryo bugiye butandukanye byagufasha kuyirya kenshi gashoboka kandi utarayirambirwa. Ushobora kuyiteguramo nka ji, ushobora kuyitegura nka salade, ushobora kuyiteka bisanzwe mu buryo bigiye bitandukanye, ushobora no kuyihekenya ari mbisi, ibyo ngibyo bikaba ari na byiza ku maso yacu. Rero ni byiza ko warya karoti kandi ukayirya ari mbisi kugira ngo ibashe kugira icyo imarira umubiri wacu cyane cyane amaso. Icya kabiri tugiye kureba ni ibijumba. Ibijumba buriya nabyo bikungahaye kuri beta carotene kandi dusangamo na antioxidant ya vitamine E. Antioxidant ubusanzwe irinda uturemangingo twacu kuba twakwangirika. Rero ishobora no gufasha amaso yacu ntabe yakwangirika, uturemangingo tw'amaso tugakomeza gukora nk'uko bihagije cyangwa se nk'uko bikwiye, ntitwangirike maze tukabasha kubona neza. Ibijumba rero ushobora kubiteka bisanzwe, ubaye udakunda kubirya ushobora kurya ibyo kurya bikozwe mu bijumba harimo nk'imigati, hari na za biswi zikozwe mu bijumba ndetse n'ibindi. Ibyo byose bikaba byagufasha kubona intungamubiri dusanga mu bijumba, zikaba zafasha amaso yawe kubona neza. Icya gatatu rero gifasha amaso yacu kubona neza ni amafi. Mu mafi dusangamo ibinure byiza byitwa omega 3. Mu bushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko amafi afite ibinure bya omega 3 atuma amaso yacu atumagara nko mu gihe tuba turi imbere ya za kompyuta, za telefone, bino bikoresho bisohora urumuri bituma amaso yacu yumagara. Rero iyo urya amafi birinda amaso yawe kumagara mu gihe uri imbere y'ibyo bikoresho. Icya kane gifasha amaso yacu kubona neza ni ubunyobwa. Ubunyobwa nabwo bukungahaye kuri omega 3 kandi bufite nanone vitamine E irinda amaso kutabona mu gihe washaje cyangwa mu gihe ugeze mu zabukuru. Rero ushobora gutegura ubunyobwa ukuntu bigiye bitandukanye kugira ngo bikurinde kuba waburambirwa ku buryo. Ushobora kubutegura muri salade, ushobora kubuhekenya ari bubisi, ushobora kubukaranga, ushobora no kuba wabuteka mu isosi. Ibi byose bituma ufata ubunyobwa kenshi gashoboka kandi bikabasha no gufasha amaso yacu akabasha kubona neza. Icya gatanu rero ni indimu. Indimu zikungahaye kuri vitamine C. Nk'uko bimeze rero kuri vitamine E, vitamine C nayo ni antioxidant irinda amaso gusaza. Nk'uko twabibonye antioxidant irinda uturemangingo twacu kuba twasaza cyangwa se kuba twakwangirika. Uko umuntu rero agenda agira imyaka myinshi agera mu zabukuru, ni nako uturemangingo twe tumwe na tumwe ndetse n'utw'amaso tugenda ducika imbaraga cyangwa se tugenda twangirika. Rero iyi vitamine C iturinda kuba twakwangirika. Sindimu gusa rero n'amaronji nayo yaguha izo ntungamubiri zirinda amaso yawe, kubera ko amaronji n'indimu biriya biri mu bwoko bumwe, amaronji nayo dusangamo vitamine C. Icya gatandatu rero ni inyama z'inka. Bishobora guhita bigutungura ariko buriya mu nyama z'inka habamo zenke, kandi zenke byagaragaye ko ifasha amaso yawe gukora neza. Zenke rero iyarinda kwangirika no gusaza vuba. Ubundi ijisho ubwaryo riba rifite ingano nyinshi ya zenke cyane cyane mu gace kitwa retina. Retina rero ni agace gashinzwe kwakira ubutumwa maze kakabujyana ku bwonko. Rero kano gace niko ubundi urebye gatuma ijisho ribasha kubona. Hari izindi nyama zibamo zenke nk'inyama z'inkoko, iz'ingurube, ariko zo uzigira zenke nkeya ugereranyije n'izinka.
Icya karindwi warya kandi kigafasha amaso yawe gukora neza ni amagi. Amagi abamo ruteyine na xanthine, izi ngizi ni intungamubiri zirinda amaso yawe gusaza vuba. Rero bishobora kugabanya ibyago byo kugira amaso atabona neza kubera gusaza. Amagi nanone abamo vitamine C na E hamwe na zinc, kandi izo zose twabonye ko zifasha amaso yacu gukora neza maze akareba nk'uko bikwiye. Icya munani buriya wafata kandi cyoroshye kukibona cyane ni amazi. Amazi ntabwo byatungurana kuko nicyo kinyobwa cya mbere cyiza gifasha umubiri wacu, rero birumvikana cyanafasha amaso yacu agakora neza. Kunywa amazi menshi bikurinda kumagara, bikaba byanarinda no kugira amaso yumagaye. Nk'uko twabibonye rero kujya imbere ya mashine, kujya imbere ya telefone, ya televiziyo cyane bituma amaso yumagara. Iyo unywa amazi menshi rero birinda amaso yawe kuba yakumagara. Icya cyenda ukwiye kwitaho cyangwa se ukwiye guha agaciro cyafasha amaso yawe kubona neza ni imbuto z'ibihwagari. Izi mbuto zigira vitamine E nyinshi. Abantu bakuru rero baba bakwiye kuzirya cyane kuko zifasha amaso yabo gukora neza ntasaze vuba kandi bakabasha kubona nk'uko bikwiye. Icya cumi rero ni epinari. Epinari buriya zikungahaye kuri vitamine C na E kandi zigira xanthine na ruteyine zimwe twabonye dusanga mu magi. Rero kurya epinari ni byiza kandi ni ingirakamaro kuko bifasha amaso yawe gukora neza. Icya cumi na kimwe ni uduhaza dutoya. Umubiri wawe ntabwo wabasha gukora ruteyine na xanthine, ariko ushobora kuzikura mu bihaza. Muri utu duhaza dutoya, ibyeze mu mpeshyi usanga biba bifite na vitamine C nyinshi hamwe na zinc. Ibyo mu itumba rero bikaba birimo vitamine A na vitamine C hamwe na omega 3. Kurya tuno duhaza dutoya rero usangamo intungamubiri pe intungamubiri nyinshi nk'uko tumaze kuzibona, zagufasha kugira amaso akora neza kandi abona nk'uko bikwiye. Icya cumi na kabiri rero tugiye gusorezaho ni brokoli. Muri brokoli dusangamo vitamine C, vitamine E, vitamine A, xanthine, beta carotene. Ibyo byose bifasha amaso yawe kubona neza nk'uko twagiye tubisanga mu bindi biribwa. Rero brokoli ubashije kuzibona nazo ni nziza ku mubiri wawe cyane cyane no ku maso yawe kuko zirinda cyangwa se zigafasha n'amaso yawe kubona neza nk'uko bikwiriye. Ahangaha niho dusoreje, mwakoze cyane kubana natwe. Tubonye byinshi rero kandi byafasha amaso yacu gukora neza, kubona neza kandi bikayarinda kwangirika. Uturemangingo tugize amaso yacu ntitubashe kwangirika byoroshye. Rero ni byiza ko urya neza ibiriya byo kurya twabagiriyeho inama ko mwarya kugira ngo bibashe kurinda amaso yanyu abashe gukora nk'uko bikwiriye. Rero mwakoze cyane kubana natwe hano kuri Baho Neza Iteka. Uwo mwarimu uri kumwe nawe ni Nadege Kiberinka. Umuntu utarakora subscribe, iki ni cyo gihe cyo kuyikora maze akajya abasha kubona inama ku buzima cyangwa se akajya abasha kubona video zimufasha mu buzima bwe bwa buri munsi, yaba mu mitekerereze, yaba mu mirire ndetse n'ibindi byagufasha kugira ubuzima buzira umuze. Ukomeze kugira ibihe byiza. Ndabasuhuje mwebwe muri kumwe natwe hano kuri Baho Neza Iteka. Uwo muri kumwe nawe rero Nadege Kiberinka. Uyu munsi nashimye yuko turebera hamwe tuganirira hamwe ibyo kurya warya byafasha umutima wawe
gukora neza ibyo kurya ukwiye kwibandaho byarinda umutima wawe kuba warwara indwara zimwe na zimwe zifata umutima rero nkuko tubizi umutima wacu ni inyama rero umutima wacu ukeneye intungamubiri zikwiye kuwutunga kugira ngo ubashe gukora nkuko bikwiriye ibyo ngibyo nibyo tugiye kurebera hamwe muri aka kanya kimwe cya gatatu cy'abapfa ku isi bicwa n'umutima rero hari ibyo kurya bishobora kukugirira akamaro bikagirira akamaro umutima wawe ukabasha gukora neza kandi bikawurinda kuba warwara indwara zimwe na zimwe hari ibyo kurya nanone bituma umuvuduko w'amaraso wiyongera bigatuma cholesterol iba nyinshi kandi ibyo byose byongera ibyago byo kurwara umutima tugiye kurebera hamwe rero ibyo warya maze bikarinda umutima wawe icyo tugiye guheraho ni inyanya Inyanya rero buriya ni kimera cyiza kandi kigira antioxidant. Antioxidant rero ihosha cyangwa se ikagabanya free radicals. Free radicals ni ibinyabutabire byangiza uturemangingo twacu, byangiza imitsi, byangiza ahantu ariho hose. Rero izi nyanya zirimo antioxidant ifasha kurinda cyangwa se kuvanamo kwirukana izo free radicals. Inyanya rero nicyo kimera kigira antioxidant nyinshi rero iyi antioxidant irinda umutima wawe kuba wakwangirika ikarinda imitsi kuba yakwangirika maze amaraso akajya anyuramo neza bikarinda umutima wawe kuba warwara mu nyanya nanone dusanga muri lycopene lycopene iba mu maraso ituma cyangwa se ikurinda kurwara umutima ndetse na stroke iyo nta lycopene ufite ihagije mu maraso bikongerera ibyago byo kurwara umutima ndetse ukaba wanagira na stroke Buriya nanone kurya inyanya mbisi bikongerera kugira ibinure byiza mu mubiri. Rero iyo ufite ibinure byiza mu mubiri bigufasha kwirukana cholesterol mu maraso. Ibi ngibi bikaba byatuma umutima wawe ukora neza kubera ko nta cholesterol ufite mu maraso kandi ibi binure byiza bifasha n'umubiri muri rusange gukora neza nk'uko bikwiriye. Rero kurya inyanya mbisi na akarusho ni byiza kuzirya ari mbisi. Ikindi cya kabiri cyafasha umutima wawe gukora neza ni ibishyimbo. Hagendewe ku bushakashatsi bwakozwe ku nyamaswa byagaragaye ko ibishyimbo bigabanya cholesterol mu maraso kandi n'ubundi bushakashatsi bwagiye bukorwa bwagaragaje ko ibishyimbo bigabanya ibyago byo kurwara indwara z'umutima kubera ko buriya cholesterol yongera ibyago byo kurwara indwara z'umutima ibishyimbo rero bikura cholesterol mu maraso rero ni byiza kurya ibishyimbo kuko birinda umutima wawe kuba wahura n'ibibazo bigiye bitandukanye Icya gatatu cyafasha umutima wawe gukora neza buriya ni ukurya umuceri usa kaki. Umuceri usa kaki ntabwo abantu benshi bakunze kuwuteka ariko nyamara iyo uwutetse neza ukawutekana n'imboga n'ibirungo ushobora no guteka ukaba wawutegurana n'ibishyimbo nk'uko twayibonye n'ibishyimbo nabyo ni byiza ku mutima rero umuceri usa kaki byagaragaye ko urinda umutima wawe kuba warwara kubera ko tuwusangamo magnesium tukawusangamo vitamine B complex rero ibi byose bituma umutima wawe ukora neza ni byiza rero kuwongera ku byo kurya byawe bya buri munsi kugira ngo umutima wawe ujye ubasha gukora neza icya kane rero ni shokora y'umukara shokora buriya nayo ifite antioxidant rero izi ngizi zishobora gutuma umutima wawe umera neza mu bushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko abantu barya shokora y'umukara byibuze gatanu mu cyumweru bibagabanyiriza ibyago bigera kuri 57% byo kuba barwara indwara y'umutima rero buriya shokora y'umukara nayo ni nziza wajya uyigura ukayirya ifasha umutima wawe gukora neza
Icya gatanu ukwiye kwitaho ukwiye kuba warya ni amafi. Amafi akungahaye kuri omega 3. Omega 3 ni ibinure byiza bigabanya ibyago by'uko umutima wawe watera nawe, bikagabanya umuvuduko w'amaraso. Asosiyasiyo y'Abanyamerika ishinzwe iby'umutima isaba umuntu byibuze kurya amafi kabiri mu cyumweru. Ni byiza rero kuyategura ku ifunguro ryawe kuko afasha umutima wawe gukora neza kandi akaba yanawurinda kurwara indwara zimwe na zimwe. Icya gatandatu ni ibijumba. Ibijumba bigira vitamine A na likopene. Nk'uko twabibonye, likopene nayo irinda umutima kuba warwara. Ibyo byose rero bifasha umutima kandi bikanawurinda kurwara. Ibijumba birimo n'izindi ntungamubiri zitandukanye zifasha umutima gukora neza. Icya karindwi ukwiye kwitaho ukwiye kuba wafata ni amacunga. Amacunga arwanya kolesiterole cyangwa se akura kolesiterole mu mubiri. Agira na potasiyumu ifasha kugena umuvuduko w'amaraso. Mu bushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko ibikombe bibiri bya ji y'amacunga buri munsi biringaniza umuvuduko w'amaraso ku bagabo kandi bituma imitsi ijyana amaraso ikora neza. Icya munani rero tujye kuvuga ujye ushoboye wakirya cyangwa se wanakitegurira ukaba wagishyira ku ifunguro ryawe ni tofu. Tofu igira imyunyungugu ndetse n'ibinure byiza. Ibyo byose bituma umutima ukora neza kandi bikawurinda kuba warwara. Icya cyenda wafata kandi abantu benshi turagikunda ni yawurute. Yawurute rero ifasha mu kugena umuvuduko w'amaraso wawe. Rero yawurute inabamo calcium na potassium. Ibi bifasha cyane umutima mu mikorere wayo kugira ngo umutima ubashe gukora buriya, kugira ngo ubashe gusunika amaraso. Umutima wifashisha imyunyungugu harimo za potassium na calcium. Ibyo ngibyo tubisanga muri yawurute. Icya cumi tugiye gusorezaho rero ni amavuta ya olive. Amavuta ya olive arimo intungamubiri zifasha umutima kandi na antioxida nazo zirimo zirinda imiyoboro yawe y'amaraso. Rero iyo amavuta ya olive asimbuwe ay'inka byagufasha kugabanya kolesitorole mu mubiri wawe. Amavuta ya olive rero yagerageze uyakoreshe muri salade, mu mboga zitetse kandi kuyakoresha byibuze kugeza ku mezi atandatu bizagufasha kubona impinduka zigaragara. Aha ngaha rero niho dusoreje. Mwakoze kubana natwe, ni kuri tubonye ibyo kurya warya kandi byafasha umutima wawe gukora neza kandi byawurinda kuba warwara. Rero ni byiza kwita ku byo turya, ni byiza kwita ku mirire yacu kugira ngo tuzabashe kugira umubiri ukomeye, tuzabashe kugira ingingo zikora neza, maze tubashe no kumara igihe kirekire tubayeho ubuzima bwiza. Uwo mwarimu uri kumwe nawe rero ni Nadege Kibe. Nka umuntu utarakora subscribe nayikandeho rwose kugira ngo ibyo twateguye bijye bibasha kumugeraho kandi abashe kubona inama z'ubuzima zamufasha kubaho neza. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda. Nongeye kubasuhuza mwebwe mudahwema kudukurikira hano kuri Baho Neza Iteka muri Sanga. Ndetse tugiye kuganira rero ni Nadege Kiberinka. Uyu mwanya tugiye kurebera hamwe ibyo kurya birinda umwijima wawe. Reba rero ibyo ukwiriye kurya kugira ngo birinde umwijima wawe ukore neza, ukore nk'uko bikwiriye. Ibyo bizagufasha kugira ubuzima bwiza muri Sanga.
Umwijima ni urugingo ruba munsi y'imbavu zawe ku gice cy'iburyo. Umwijima rero ufasha mu igogora kandi ugakura uburozi mu byo kurya wariye. Nk'uko bisanzwe, ibyo turiye bigera mu gifu bigakomeza mu mara, nyuma intungamubiri zikinjira mu dutsi duto maze zikajya mu maraso. Mbere y'uko rero amaraso akwira hose, abanza guca mu mwijima maze ukayayungurura ugakuramo uburozi, maze akabona gusakara mu mubiri wose. Mu gihe icyo ari cyo cyose umwijima uba ufite 10% by'amaraso yawe yose, umwijima uyungurura litiro n'igice by'amaraso ku munota. Bivuze ngo mu isaha umwijima uyungurura litiro 90, ku munsi umwe umwijima uyungurura litiro 2,260. Aka rero ni akazi katoroshye, ariko aya maraso aba yagiye akongera akagaruka agasubiramo, bikarangira umwijima ku munsi byibuze uyunguruye litiro 2,260. Hano hari ibyo ukwiye kurya rero bizafasha umwijima wawe gukora neza kandi bikawurinda kurwara. Icya mbere tugiye guheraho rero ni ikawa. Ikawa ni icyo kunywa cyiza ushobora kunywa ukarinda umwijima wawe. Ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko kunywa ikawa birinda umwijima wawe kuba warwara. Nk'urugero, hari nk'indwara y'umwijima yitwa cirrhosis. Byagaragaye ko ikawa ikugabanyiriza ibyago byo kuba warwara iyo cirrhosis. Kunywa ikawa nanone bikurinda kurwara kanseri y'umwijima. Ikawa rero ikugabanyiriza ibyago byo gupfa mu gihe urwaye indwara y'umwijima idakira. Akamaro rero kayo kagaragaye ku bantu bafata byibuze udukombe 3 ku munsi tw'ikawa. Ibi ni ukubera ko rero ikawa ituma ibinure bidafata ku mwijima. Uko bigenda bifataho nibyo bitera indwara zigiye zitandukanye z'umwijima. Ikawa rero ntago yemerera ibinure gufata ku mwijima. Icya kabiri wafata rero kikaba cyakurinda kurwara umwijima cyangwa se kikaba cyafasha umwijima wawe gukora neza ni jus ya beterave. Jus ya beterave iba irimo nitrate hamwe na antioxidant yitwa betalains, ikaba ari nziza ku mutima. Ubushakashatsi bwakorewe ku mbeba bwagaragaje ko beterave irinda umwijima kuba wakwangirika kandi igafasha no gukura uburozi bushobora kwangiza umwijima beterave ikabukuramo. Nubwo ubwo bushakashatsi bwakorewe ku nyamaswa bugaragaza akenshi nk'iby'abantu, ubungubu bwa beterave bwo ntabwo burakorerwa ku kiremwamuntu. Icya gatatu wafata ni amafi. Amafi rero afite ibinure byitwa omega 3. Abantu basanzwe bazi ko amafi ari meza ku mutima kuko kugabanyiriza ibyago byo kurwara umutima. Ibi binure rero byo mu mafi ni na byiza ku mwijima kuko birinda umwijima ku buryo ibinure bibi bidafata ku mwijima. Icya kane rero ni amavuta ya olive. Amavuta ya olive ni meza kandi ni ingirakamaro. Umwijima ukenera amavuta ya olive kugira ngo wirinde indwara. Amavuta ya olive nayo atuma ibinure bidafata ku mwijima, igatuma n'umusemburo wa insuline ushinzwe kuringaniza isukari mu maraso ukora neza. Kurwara umwijima bibanzirizwa no kuwugiraho ibinure. Rero amavuta ya olive ni ingirakamaro kuko atuma ibinure bibi bitera indwara bidafata ku mwijima.
Icya gatanu wafata ni green tea cyangwa se tevel. Iki ni icyayi cyiza ku buzima, gusa buriya kigira n'akamaro kihariye ku mwijima. Mu bushakashatsi bwakorewe mu Buyapani bwagaragaje ko kunywa ibikombe bitanu kugeza ku icumi bya tevel cyangwa se bya green tea bituma amaraso acya, bikaba byerekana ko n'umwijima nawo ukora neza. Nanone mu bushakashatsi bwakorewe ku bantu barwaye umwijima batatewe no kunywa alcohol, byagaragaye ko kunywa byibuze ibikombe 12 bya tevel cyangwa se bya green tea byabagabanyirizaga ibinure bifata ku mwijima. Kandi nanone kunywa tevel cyangwa se green tea byagaragaye ko bigabanyiriza abantu kugira ibyago byo kurwara kanseri y'umwijima. Umuntu unywa ibikombe 4 kuzamura bya green tea cyangwa se tevel aba afite ibyago bike cyane byo kurwara kanseri y'umwijima. Icya gatandatu wafata rero ni inkeri z'ubururu. Izi nkeri nazo zifasha umubiri muri rusange kandi zirinda umwijima kuba warwara, zikawurinda kuba wakwangirika. Ikindi kiyongeraho ni uko zongera ubudahangarwa bw'umubiri wawe. Ahangaha rero niho dusoreje, mwakoze cyane kubana natwe. Rero twabonye ibyo twarya kugira ngo umwijima wacu ubashe gukora neza, kugira ngo ujye ubasha kuyungurura amaraso nk'uko bikwiye. Rero nasoza mbifuriza kugira ibihe byiza, umwarimu uri kumwe nawe ni Nadege Kibera nk'aho kuri baho neza. Umuntu utarakora subscribe yayikora kugira ngo ibyo twateguye bigiye bashe kumugeraho uwo mwanya. Murakoze cyane. Ngiye kubasuhuza mwebwe mudukurikirana kuri baho neza iteka muri sanga. Ngiye mugiye kuganira nawe rero ni Nadege Kibera nka uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyo kurya warya maze bigafasha amaramato yawe gukora neza. Ubundi amaramato ni urugingo rumeze nk'agatiyo gato kakaba gafashe ku gifu ndetse no ku mara manini. Amaramato rero afite uburebure buri hagati ya 3 kugeza kuri 5. Mu maramato niho intungamubiri ziva mu byo twariye maze zikinjira mu mubiri. Hano hari ibyo warya rero maze bigafasha amara yawe gukora neza, maze ibyo wariye bikabasha kugera mu mubiri nk'uko bikwiye. Icya mbere rero buriya gifasha amaramato yawe gukora neza ni yawurute. Yawurute rero ikorwa mu mata, igakorwa n'amabakteri hamwe na lactic acid. Yawurute rero iba irimo bakteri nziza umubiri wacu ukeneye. Izo bakteri zizwi ku izina rya probiotics. Izo bakteri rero ziba ari nziza, zikaba ziba mu rwungano cyangwa muri sisitemu ishinzwe igogora, zigatuma urwo rwungano rukora neza. Izi bakteri dusanga muri yawurute zituma igogora rigenda neza, kandi nanone yawurute zose siko ziba zirimo izo bakteri tuvuga nziza. Rero ni byiza kureba neza mu gihe ugiye kugura yawurute, ukareba izirimo bakteri nziza. Icya kabiri warya rero cyagufasha kugira ngo amara yawe akore neza ni pome. Pome zigira pectin. Iyi pectin niyo ifasha mu igogora maze igatambutsa ibyo wariye bikava mu maramato maze bikajya mu maramanini. Aho rero niho bigenda bigahurira nanone n'izindi bakteri zigira akamaro zifasha mu igogora ryaho.
pome rero wayifashisha mu gihe wagize imatwe ndetse n'igihe wagize gucibwamo byagaragaye ko zikugabanyiriza ibyago byo kugira infection yo mu mara. Icya gatatu ukwiye kurya ni ipapayi. Ipapayi ifite imisemburo ifasha mu igogora yitwa papayene. Iyi ngiyi rero ifasha mu gucagagura ibyo tuba twariye. Uwo musemburo rero witwa papayene ukurinda constipation. Ikindi cya kane warya rero cyangwa se wafata ni beterave. Beterave rero ifasha mu igogora kandi ikanatunga za bakteri nziza ziba mu rwungano rushinzwe igogora. Beterave rero wazikoramo smoothie, wazikoramo salade, waziteka ukundi, wazikoramo ji, gusa icyaba cyiza ni uko bazitegura ku buryo wumva zikuryoheye mu gihe uri kuzifata kugira ngo ubashe kumva umeze neza ujye uzifata kenshi gashoboka maze zitume amaramato yawe akora neza nk'uko bikwiye. Icya gatanu barya rero ni imboga zisa nk'icyatsi kijimye. Izi ngizi zituma igogora rigenda neza kandi ziba zirimo magnesium yagufasha gukira constipation. Aha ngaha rero muri izi mboga dusangamo za epinari ubona ko zifite icyatsi kijimye. Aha ngaha wanaryamo brokoli. Brokoli nazo ni imboga zifite icyatsi kijimye ndetse n'izindi mboga zifite ibibabi byijimye cyane. Izo nizo zagufasha cyane mu igogora. Mu 2006 hakozwe ubushakashatsi ku mboga z'icyatsi bwagaragaje ko hari isukari iba iri muri izo mboga. Iyo sukari rero ikaba itunga za bakteri twahoze tuvuga ziba mu rwungano rushinzwe igogora, maze igogora rikabasha kugenda neza. Icya gatandatu rero irinde kurya ibikugiraho ingaruka cyangwa se ibikugiraho ikibazo. Niba hari ibyo urya bikakomerera nabi, ibyo ngibyo byihorere rwose, ntukabyihatire ujye ubireka kugira ngo bikomerere nabi. Icya karindwi rero ujye urya ibinure byiza. Ibinure byiza tubisanga mu mafi. Ibyo binure ni omega 3, birinda urwungano rwawe kuba rwakwangirika kubera wenda ya aside yo mu gifu. Rero ni byiza rero kurya amafi. Amafi arafasha cyane akakurinda maze igogora rikagenda neza. Icya munani rero irinde kurya byinshi. Byashoboka ko byagukomerera kwanga ibyo kurya byiza byaguteguriwe, ariko ni byiza kandi ni ingirakamaro ku buzima bwawe muri rusange ndetse no kumara yawe kumenya kwirinda kurya ibirenze urugero. Ukeneye kugena ibyo kurya ukwiye gufata ku munsi. Ugomba kwishimira ibyo uri kurya kandi ukirinda kwibagirwa ko kurya cyane byakumerera nabi. Iyo uriye ibirenze urugero, amara yawe ntabwo abasha gukora neza kubera ko uba wariye nanone byinshi birayananiza ntabasha gukora. Ikindi cya cyenda rero irinde kurya inyama zitukura, kuko ntabwo amara yacu buriya abasha kuzisya nk'uko bikwiye. Inyama zitukura zinaniza amaramato yacu. Dusoza rero ukwiye kuzirikana ko kugira ngo igogora ryawe rigende neza ukwiye kurya indyo yuzuye, ugakora imyitozo ngororamubiri, ukanywa amazi menshi kandi ibyo ngibyo bizagufasha kumva umeze neza mu nda, ujye kuryama wumva nta kibazo ufite. Ahangaha niho dusoreje. Mwakoze cyane kubana natwe. Rero twabonye ibyafasha amara yacu kugira ngo abashe gukora neza. Ni ingenzi rero kandi ni ngombwa ko twita ku byo turya kugira ngo umubiri wacu
ubashe gukora neza. Rero umuntu utarakora subscribe kuri Baho Neza yayikora, kugira ngo ibyo twateguye bijye bibasha kumugeraho, abashe kubona inama zamufasha mu buzima bwe bwa buri munsi. Uwo mwarimu uri kumwe nawe ni Nadege Kiberinka. Mukomeze kugira ibihe byiza.